Kujya kwiga ibintu bijyanye na siporo. Mbese kung fu iri gutera imbere ku rwego rwo hejuru, ku buryo ki byibuze mu Rwanda turamutse dusupportinzwe n'abayobozi b'uturere, nk'akarere kacu ka Musanze, abayobozi bacu bakaza bakadufasha, bakadutera inkunga mu mukino wa kung fu, byaba byiza gusumbyaho, kuko akenshi iyo tugiye muri compétition icyo kintu nicyo kintu kitugora, ugasanga abandi baherekejwe n'abayobozi b'uturere, ariko wajya gusanga ugasanga twebwe dusa nk'aho twijyanye. Mbese umukino uri gutera imbere cyane. Okay. Murakoze cyane. Ese ni iki wabwira abakiri batoya bashaka kwinjira mu mukino wa kung fu? Abakiri bato mu gihugu hose.